ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Gasuko Media TV. Uyu ni wa muhungu w'abanyarwanda Jesukizo wa mipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore. Banyarwanda banyarwanda kazi mwihangane rwose aya makuru ngiye kuyavuga nyave imuzini muzingo. Abatuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndabizi bo bagiye guhita banyanga burundu hari n'abatazongera kumvugisha ubuziraherezo. Ati byifashe bite rero. Murabizi neza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nubwo abantu benshi cyane baba batuyeyo ariko barabizi neza yuko ikitwa gafaranga biba bigoranye cyane ko wakabona udakuba igipataro ngo ukore umurimo w'amaboko uvunanye ntago ushobora kuba wabona iki kuba wabona gafaranga. Iyo ni system muzungu yashyizeho uko waba umeze kose kugira ngo ubone gafaranga hariya ugomba gukuba ipataro ugakora nakabunuka gakora. Ubwo inkuru sinyitangiye nayitangiye da so nukuvuga ngo rero igiceri cy'umuntu wituriye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugira ngo nawe ukiboneho niba wenda agiye no kugwereza y'ubuntu babisaba ko uvuga amagambo menshi nk'ay'abagombozi ukamubwira ibintu byinshi cyane kugeza ubwo yishimye umutima ukishima akavuga uti n'ubundi uyu muntu ni shift akoze n'ubundi yaranshimishije reka ngira akantu mugenere. Uko niko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika babimeze. Nabo rero iyo babonye wenda nk'umwanya mutoya bitewe n'ukuntu babiriwe mu kazi bavunitse iyo babonye umwanya mutoya gusa wo kuvuga ngo agufatishije ku murongo wa telefone umuntu utuye muri Amerika cyangwa se w'umu diaspora wari wese agize nk'amahirwe akagufatisha kuri telefone ngo pa arakubwira kugeza nubwo kwibutsa akantu nyoko yambariye. Uko ni kaba diaspora babayo kubera ko akenshi na kenshi ari mu bihugu byo hanze kugira ngo uzabone umuntu muganira biragoye cyane kubona umuntu ngo aguhe umwanya wo kugira ngo muganire biragoye cyane. So, iyo rero kwifatishirije mana nyagasani ibintu akubwira biba biteye ubwo rero maginga yangaya ari ikintu bita tax seasoning. I tax season niyo tugezemo ni nacyo kiganiro bikiganiro ndagitangiye ntangiye gukindiramo ngiye gutangira kwivugira sasa. Tax season ni igihe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abantu baba batangiye kwakira amafaranga y'imisoro. Ni ukuvuga ngo urakora umwaka wose leta imwe gukuraho umusoro imwe gukuraho umusoro noneho igihe kikazagera mu kwezi kwa mbere cyangwa kwa kabiri bakazagusubiza iki bakazagusubiza kuri amafaranga bagiye bagukata. So ari igihe rero umuntu ufite abana bamuhereza amafaranga menshi cyane y'umusoro ugasanga rufashe nk'ibihumbi 14 15 10 8 gutyo na gutyo gutyo na gutyo. Aba diaspora ubu ngubu bari rwose mu gihe cyabo bamaze kwa applying amataxe nta nubwo ajya natinda cyane ayo mafaranga ngaza mu by'umweru bibiri. Ariko ndimo ndavuga ba diaspora muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyane cyane njye ndimo ndibandaho muri aka kanya. Ariko noneho tuza kongera kugaruka kuri iki kintu kubera iki amakwe menshi akunze kuba mu kwa kabiri mu kwa gatatu mu kwa kane mu kwa gatanu aho si ukubera udufaranga twa taxe duhita dutuma umuntu niba ari umukobwa agahita yumva ko gushyingirwa ari ibintu byoroshye cyane akaza akifatira agahungu k'i Kigali akakabeshya akabwira uburyo amafaranga rwose atari ikibazo. Aba diaspora hari ukuntu bajya barengwa bakanakoresha n'imvugo zitari nziza ugasanga umuntu atangiye kujya avuga ngo twabonye amafaranga tubura Imana. Ibyo nabyo bibaho izo mvugo nyanagiye nzumva ahantu hamwe na hamwe umuntu nyine akitakuma mu bantu ati twe twabonye amafaranga tubura Imana. Reka wenda turekere aho ngaho ako kantu tugashyire mu mbundo icyo bita entre parenthese. So kuri ubu ngubu amakwe yabaye menshi ubwana buri Kigali barimo barabubeshya ngo bagiye kuburongora kubera udufaranga tw'amataxe abahungu bafashe amafaranga y'amataxe bagiye batira abana hari ukuntu ngo umuntu agera akajya gutira umwana akavuga ati ngo uyu mwana ndamufasha n'ibiki byose bakaguhereza icyangombwa cye ukagenda ahantu
bakora amataxi bakamugushiriraho bakagwereza udufaranga ukabura amanotse Kigali nawe ukajya kwiyemera ufite inote y'ibihumbi 10 ubeshyabeshya nawe ngo urumunya amafaranga. Ibi bintu mbikoze kugira ngo abakobwa bari Kigali bazajya babona abasore baje mu kwezi kwa kabiri, ukwa gatatu, kwezi kwa kane, ni twa dufaranga tw'amataxi. Amakuru manyashyira hanze. Buretse mbabwira ikindi kintu kijya kibaho. Ingo nyinshi cyane muri Amerika zikunze gusenyuka mu kwezi kwa mbere kugeza mu kwezi kwa gatanu. Icyo gihe rwose umugabo cyangwa umugore aba yumva atagishaka gukubita ibintu kubera ko hari ahantu ategereje ubuceri, buriya buceri bw'amataxi. Ayo ni amakuru nayo ari ku mihanda, ni ibintu bizwi cyane. Ingo zise muzacunge neza, niba kubwira ngo umugore wanjye twaratandukanye, umugabo wanjye twaratandukanye, muzasanga n'ubundi ibyo bintu byarabayeho muri icyo gihe cya tax season. Ikindi kintu nshaka kubabwira abantu wenda baba batazi ibintu byo hanze, buretse mbabwize ukuri, uretse wenda nka ba coach Gaeli nabo bita ba Jimmy Muyombo baguye ku mafaranga menshi cyane bakiri n'abasore, ariko aba diaspora hafi ya bose babayeho bababaye mu buryo bubabaje cyane. Ariko zerekanze mbereke mwebwe kera wenda mwajyaga munareba ku mbuga nkoranyambaga mukareba umuntu yifotoje ahantu muri sno, ngewe ubundi kera nkitangira kujya hanze nabonaga nyine abantu bose bakunze kuba bifotoreje muri za snow, noneho bajya kwifotoza bakifotoza kwa mafoto yo mu mihanda ya za downtown n'ibiki byose. Reba nk'aha ngaha ndi mu gihugu kimwe cyo hanze, ariko mumbabare mundebere inyuma kandi izi ni inzu zibamo n'abazungu, zibamo n'abantu nyine banda, ariko reba izi nzu ntiwagira ngo nizi wacu igikondo ahandi hepfo mu gakekero. Umusore ubifitiye amafaranga meza cyane i Kigali uhembwa inoti ya 500 buri kwezi, izi nzu ntago yazibamo mu mujyi wa Kigali, ni izina ry'Imana. Impamvu rero mba mbivuze, mba nakoze kino kiganiro gutya kugira ngo mbaje ko wenda niba ari ukugumura mwumve ko ari ukugumura, niba ari ukugira ngo nongere nibutse abantu gukunda igihugu cyabo ndetse no kwembestinga mu bihugu byabo bakabaho ubuzima bwiza. Niyo mpamvu mba mbikoze, nta n'indi mpamvu. Ndebera nk'izi nzu wagira ngo ni inzu z'ingurube kandi ubwo umuntu utuye muri izi nzu mwoka byaramwe muri Amerika aba yatwitse yumva nawe ari umuntu ubayeho mu buryo bukomeye cyane, ariko umwana wihemberwa inote ya 500 i Kigali ababa mu nzu nziza cyane ifite ubusitani bunini, hahandi umuntu abyuka mu gitondo agahagarara hanze yambaye agasume k'umweru akaba arimo arazenguruka muri jardin akase wabikorera kureba niyo no ku nzira n'ibiki byose n'amadirishya nta grillage agiye rubari. Ubaye uri umuntu muzima ukavuga uti jyewe reka mfate utundi dufaranga tw'amataxi aho kugira ngo njye kutubunzamo imboro, nufate nushyire ahantu ngure ikibanza ninongera kubona utundi nuntangire nubake n'ibiki byo. Nk'ubu ngubu umuntu aba agikomeza kubwira abantu ati mwokabyaramwe muhaguruke mugure ibibanza mutangire mwubake, ibibanza bikiri kuri makeya. Ejo n'ejo bundi ibibanza bizaba byaratumbagiye byarageze kuri menshi, ntabwo uzabasha kubona ubwo bushobozi bwo kuwakigura. Mufunguke mu mutwe, mufunguke mu bwonko, ubwo tax season bwanyu mujye mufata ubwo bufaranga yego, ariko mumenye icyo muyakoresha kigaragara. Uziko hari ingo bamaze kumpamagara ubu tuvugana barambwira ati ati runaka bamaze gutandukana kubera ko bapfuye amafaranga y'amatax, ngo umwe ngo yagiye gukoresha amatax undi atabizi, agiyeyo nawe agiye gukoresha na undi nawe atabizi asanga yamaze gukoresha abana, none baratandukanye. Baba arampamagara ati Byose wa mipango umugabo wanjye ni igisambo, yafashe social security z'abana cyangwa se ibyangombwa by'abana arabijyana ajya kubikoresha amataxi, none ubu ngubu jyewe nta kindi kintu n'umugabo namukorera kubera ko amafaranga yose ari akagore nzinga afite i Kigali ashaka kujya kurongora, basigaye banabita ngo ni ugushipinga, ngashaka kujya gushipinga none ko ubu ngubu umukorera igihe n'umwana izo wamukorera iki gihe ndumufate umucapinki z'amata.
nta kindi kintu je nakubwira eh ariko sinzi buriya mwakabyara mwe aba diaspora nibindi babyara rimwe je ntango mbizi aba diaspora noneho bafite ikintu bita umushyukwe bose bafite umushyukwe ari abagore bafite umushyukwe ari abagabo bafite umushyukwe bose wagira ngo barabaroze babaroze ikintu bita umushyukwe akumuruzi wabaroze bazabarogoyesha udufaranga mu diaspora wese abonye twabo 2500 eba we yonza kuba ndi kigara ubu ngobo mbanzweye mu buryo bukomeye cyane umugore nawe akavuga ati ngiye mfite umushere wanje ikigari ngaterura ibyuma ugasanga umukoze muzanavugana na nyabingi mwabagore baba diaspora mwe muzavugana na nyabingi abo bantu babasore mwirwa muhamagara buri munsi kuri za telefone batuma mutaryama umuvuga ngo bafite ngo za six pack n'ibiki byose kandi none ibaze nk'umuntu uri muraganiriza akana k'imyaka 22 ku nabangana abari ikigore gifite imyaka nka 40 cyamaze kuzana uruda nkuru rwanje mu ba diaspora bose ngewe nzi bamaze gutandukana n'ingo zabo cyangwa se bamaze gutandukana n'abagabo babo cyangwa se abagore babo bose bapfaga ikintu kimwe bapfaga amataxi ntago mu diaspora ashobora kwafodinga gukora ngo akore mu kwezi kwa mbere kugeza mu kwezi kwa gatanu noneho namara gukora gutyo azishyure tike y'indege yishyure apartement yishyure imodoka I Kigali oyasha bategereza ubwo butaxi ariko ntago navuze kuba singo abasingo bo rwose uyu munsi mwihangane sindi buze kuza kubavugaho mwoka byaramwe ariko namwe se nabambuye ko mufite umucyuko abasingo bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bo rwose kucitwa amataxi umusingo bashobora kumweza nk'amadolari nka 200 ku mwaka mu gihe umuntu ufite umwana cyangwa se umuntu ufite abana babiri ashobora kuba yafata 14,000 by'amadolari ku mwaka by'amataxi abasingo bo babayeho bababaye ni nayo mpamvu mwo mubona nyine ubu diaspora bwinshi ari ubukene Guys, mujya mumbabarira. Buriye ngewe nkunda kuvuga abakene mu rwego rwo kugira ngo mbahwitunira n'abamotive. Ubukene ni indwara. Kandi buri ndwara yose ishobora kuba yakira. Kubera ko umuzungu atarabyuka mu gitondo mu bitabo by'ubushakashatsi n'imiki byose ngo yandikemo yuko indwara y'ubukene idakira. Indwara y'ubukene ntago ari icyuririzi singa sida oya indwara y'ubukene irakira iyo yivuye irakira bisaba guza kugira mind ugafunguka mu mutwe kandi ugaharanira gukora cyane ubukene urabukira pe burundu niyo mpamvu ngewe iyo mbonye umukene udashaka kwivuza indwara y'ubukene ndagushinyagurira ubukene bwawe nkakomeza nkanabubwira abantu buri ari ukuntu abantu bajya bavuga ngo ntago bajya bavugana cyangwa se wenda ngo ntago ugasanga umuntu arimo ariyemera ngo ngewe nta muntu njya mvuga ngo ngewe ngo ndebe ibyanjye oya nge ndavugana iyo ugiye gutya mbona uri umukene mpita mbwira abantu duhagaraye none kari agahungu ni agakene kari akagore ni agakene kari agakobwa ni agakene ndabivuga ngeze ko mvugira aho ngaho ushatse urababara ushatse urabikunda cyangwa se wenda ukabyihanganira ariko mba mbikora kugira ngo ubashe kuba wakira indwara y'ubukene wajye coco ntagari ukukwanga urabona jyewe ntagari ukwivuga ibigo ariko ndikomeza kubera kugendana n'abakire cyane hari ukuntu ngenda nsa n'abakire ugasanga nk'uyu munsi nabyutse mu gitondo mbona ndimo nagenda nsa na coach Gaheri hari n'igihe wenda mura n'undi mukire nkagenda nsa nawe gake kandi cyiza cyane jyewe buri iyi mpamvu ubona ntagaragara nk'umukene cyane nuko ko ngira injuga ntera bakire ngira ibintu mbwira bakire bitarimo kubagira inama z'imishinga urabona nta mukene ubundi utanga kumukire inama y'umushinga umubwira ngo ngurareba ngo dukoze gutya ngo twabyara ngo umushinga ngo ufite amafaranga oya abakire ubundi ubugomba kugira ibintu babwira bisanzwe yapana kumugira inama ibijyanye n'ukuntu ngo mwabona amafaranga we yamaze kubona yabona yagezeyo ahubwo wowe ijyana proposal ubashe kuba wayisobanura bagufashe cyangwa barurere ariko apana kuzana ngo ibintu ngo byina urumva namwe ntago muzi kubira uruhande rw'abakire cyane rwose pe ninge muntu wa mbere ku isi ushobora kuba yicarira iruhande rw'abakire hari n'abakire benshi abakire bakene bo bahita
ejo naraguhaye ntago ngo nakonya guhereza ubwo aba ari umukini uno mukire nyamukire kwera ubuntu bari mu ndagenda mwubakamo utuntu twiza cyane abakire bose kandi bakunda mugiye muri kumwe umuhe umwanyu uhagije umuhe umwanyu uhagije nyine umwegere mu byo bukomeye cyane ariko nawe nukaje ukomeza gutanga ibitekerezo byinshi abakire ntago bakunda umuntu utanga ibitekerezo cyane kandi uri umukene mujye mwihangana rwose abantu mwese murwari yo ndwara yo gukomeza gutanga tanga ibitekerezo kandi wizi neza kuri umukene ariko ugakomeza ugahatiriza mu gutanga ibitekerezo mu bakire iyo ndwara muyikire iyo ndwara muyikire mujye muza mbigisha ukuntu baganiriza abakire n'ukuntu utanga proposal mu bakire ikakirwa Bruce Melodie namwigishije ariko ubu ngubu nyine ameze neza twigarukire ku kintu cyacu cy'amataxi mwagira ngo nabyibagiwe utwo ni utuntu mba ndimo nagenda nkubitamo guturingushya kugira ngo inkuru ibe ndende kandi nanone inkuru inaryohemo ukuntu ntabwo nakomeza kuganira ku by'amataxi gusenga nayongeraho ngaho nkarambirwa cyangwa se wenda nawe ushobora kuza ugahita ubona nabyumvise arimo aravuga ibintu bimwe ugahita ugenda nyine utumvise ibyo mvuze njyewe narababwiye ngo content ndazihorana nyinshi cyane ntabwo naza ahangaha ngo nze kuza kubabwira content z'amatiku gusa nagenda nsondekamo utuntu kugira ngo inkuru inabe ndende inkorere amafaranga menshi kuri YouTube mbona ukombaho nawe ukomeze kugira gute ukomeze kuyireba wishimye mwese ntabwo muba mwishimye mwabigorye niko bigenda ariko nk'abantu ariko urabizi kugira ngo uzikorane ikiganiro nk'iki ngiki kigere mu minota 20 cyangwa 30 cyangwa se isaha udafite umuntu urimo uragusembura ngo akubaze wenda utuntu ugende ucomekamo utundi ukivugisha ukisetsa kandi ugaseka cyane ku buryo bushimishije ibi ni ibintu ntabwo ari ibintu byoroshye we ni ibintu nagereranywa kandi nanone bino bintu nabyo ni impano ikomeye igenda gake ni impano ikomeye nta wundi muntu ushobora kuba yabikora uzi kugira ngo uzungikanye amagambo ugende uyaremarema nyine bize kuza kuvamo ikintu kizima ku buryo abantu bataza kubangura ikigoryi hari abavuga ko ndi ikigoryi kuzindi ikigoryi cyane abo ni ababivuga kandi ariko hari abambonamo nk'umuntu w'umuhanga w'inararibonye wabashije kuba yabaho kuri uyu mugabane wacu bita tere ariko nanone guys mujye mugira ikintu cyo kuvuga ngo Jesu izo mipango turamukunda cyane turanamuremeye ari gahunda tugiye kuzashyiraho yo kugira ngo muntemere nanjye ndemere abandi niyo gahunda tugiye kuzashyiraho muno minsi kuko hari aga system nshaka kuzana ko kugira ngo tujye twifashiriza rata abaturage bo mu byaro byaherera abandi tubafasha kubagurira amahene inkwavu inkoko mu rwego rwo kugira ngo tuzamurane urumva hari urubyiruko rwinshi cyane ruba rutuye mu byaro byaherera abandi iyo ngiyo tuba tutanazi bavuga ngo babuze ukuntu bajya ku ishuri kandi baratsinze ibintu nk'ibyo ngibyo nibyo nshaka ko tuzakora tukajya dufasha abantu ntitukajye tuza hano gusa hano kuri Kasuku Media TV tukavuga amahomvu tukavuga amagambo gusa ariko nta kintu tugira dukora gifasha igihugu natwe kandi turavuga ngo tukirirwa iruhande rw'abakire n'ibiki byose urumva kuyo nza nkabwa ngo iruhande rw'abakire abakire barandemera nanjye ntaremera abandi ntago byaba ari ibintu byiza cyane sinzi niba icyo gitekerezo cyanjye mugishyigikiye niba mugishyigikiye mbuze kuza gusiga muri comment mwandike muri comment mvuga ati turagukiki rero njye buriya ngira abantu banjye nirinda gukoresha ijambo ngo abafana banjye kubera ko ntari umuhanga